itewe na bya bintu yampaye nisegura noneho mbona nagezeyo ariho rero nabonye ibyifuzo byanjye ko bishyikirana n'izo mbaraga yarampaye kugira ngo binyereke ko icyifuzo cyanjye nzakigeraho nibwo nagiye mbona tugeze ahantu hari ayo marozi nk'uko nayifuzaga nifuzaga imbaraga nye imbaraga z'umwijima kandi ari ku manywa zibasha kuzandindira mu mirimo nari ngiye gukora mibi kuko byari ngombwa kugira ngo ntunge uburinzi bw'ibintu nashakaga kuko natekerezaga ko bishobora kungiraho ingaruka mbona izo mbaraga ndazibonye kandi mvuki nabashaga kurema umwijima kandi ari ku manywa icya kabiri cyari cyo gutunga inkuba no kuzikubitisha kuko nari mfite umugambi wo kuzahora muri uwo muryango mvukamo nshaka kumenya neza abantu bari kwangiza umuryango wanjye kugira ngo nanjye nzakore kwihorera iyo ari imbaraga ya kabiri imbaraga ya gatatu yari uruhereko numvaga ngomba kongeraho kuri ubwo burinzi twari dufite bw'ingwe numva nkwiriye noneho gushyiraho ubundi buryo nzajya ndindira n'abandi bantu nkatunga ingwe nyinshi cyangwa nkagira izindi mbaraga zo kugira ngo umuntu nimurindira umurima bagiyemo bafatirwemo nkahembwa n'uwo narindiye umurima kandi na nyir'umuntu ushaka kumumuvanira mu murima nawe akampemba nagira ngo tuganire muraho neza nagira ngo noneho kugira ngo tugirane ikiganiro neza abantu tuganire bakuzi natwe baratuzi ko ari ku Mubavu TV online ndetse ari nabwo nanashimira n'abantu bose bamaze gukora subscribe mbifuriza kugira ngo bakomeze gukora subscribe kugira ngo amakuru nk'aya ngaya tuba twabateguriye n'abantu nk'aba ngaya tuba twabashakiye ngo badusangize ubuzima bwabo batubwire uko babayeho ibyo banyuzemo byose hanyuma natwe tubyigireho cyangwa se n'ababirimo babivemo kugira ngo umuntu ajye mu kintu akizi rero turi kumwe nandi ubu ngubu twagasaga Pascal utuye hehe ubu ngubu uri umukristo ubitubwire mu murenge wa Mukura mu kagari ka Rango B umudugudu wa Gakombe nsengera muri ADPR paruwasi ya Cyarwa umudugudu wa Mukura ngira ngo ubwo ni mu karere ka Huye ni naho mvuka ariko mvuka mu murenge wa Kigoma mu murenge wa Kigoma noneho turagira ngo udusangize utubwire ukiri umwana wavutse ute ubuhamya bwawe kugeza ubaye unganyinye gutya impamvu nitwa Gasago ndi umwana wa 12 iwacu nigiye mutoya mu muryango namenye ubwenge rero nsanga mu muryango wacu mu rugo iwacu hari ingwe ebyiri bari batunze ingwe n'inzoka ibyo ngibyo byadufashaga mu buryo bwo kurinda imirima cyangwa urugo nk'umuntu wazaga kutwiba yasangaga izo ngwe ziharinze haba mu murima cyangwa haba mu rugo habaga hari ingwe n'inzoka umuntu uje kugasanga hari ubwo burinzi hanyuma rero twarabarwaga tukaraguza tugaterekera twara abantu bakora ibintu bya gakondo cyane mu buryo bwo kuraguza no kuragura imiti twarayitangaga abantu bazaga kwivuza no kuraguza tukabaragurira twabaraguriraga urugimbu rwabaga ruhari tukarutunganya nari nzi kurutunganya neza kuva rwava ku ihene ibyo twavangaga turuhonda turutunganya kugeza igihe turuhagurira byose nari mbizi hanyuma rero nkurira muri ubwo buzima numva nkwiye gutunga ingwe niba iwacu hari ingwe ebyiri numvaga natunga ingwe byibuze nka 200 nza gukura nkuriye muri ubwo buzima bwo kubandwa kuraguza guterekera numvaga ari byo bizambeshaho kuko nabonaga ari umwuga w'ubupfumu no kuragura nabonaga ari byo nzakomeza bikantunga ni nacyo cyatumye ntekereza cyane ko nkwiye kubikora mu buryo bwagutse mu bintu byo kubandwa no kuraguza no guterekera n'ubupfumu no kurogesha bitewe n'uko navukaga mu muryango mbona bangana cyane habamo inzangano nyinshi cyane mbona abantu bene wacu imiryango yacu igenda bapfa nkibaza ikintu nazakora kugira ngo nanjye niture ibyo bintu ndi kubona biri kubera mu miryango yacu numvaga nkwiriye kuzagira icyo nkora kugira ngo byibuze nzahorera abacu
bagiye bapfa barugwa bazira amarozi numva rero numvaga nkwiye kubikora kugira ngo nanjye nzahorere bene bacu iyo mpamvu nagamije kuzajya gucisha ikintu bita inkuba kuko nabonaga gucisha andi marozi nta kintu bizamarira nayo nagerageje nagiyeyo bambwira ngiye nshaka inkuba bakambwira yuko bampa ibintu by'amahembe nkumva nta kintu byamara mu marozi ameze atyo numvaga ngiyewe nzatunga inkuba aricyo cyazakemura ibibazo hanyuma rero naje no kubigerageza ntabwo narekeye aho ngaho naje kujya gushakisha ngera ahantu bita ku ishara mpasanga umusaza wari ufite amarozi nawe anyizeza ko tuzajyana ikuzimu nkazana amarozi nshaka icyo gihe nashakaga amarozi ane ahantu bita ku ishara rero mageze uwo musaza arambwira ati ibyo utekereza ntabwo uri bubimbwire ahubwo wowe icyifuzo cyawe reka nze nguhereze uwo muri buvugane azana ihembe ariko ryari icupa ririmo ibintu by'amarozi akabishyira ku gikuta ku nzu nka hariya icupa rikarigitamo ndeba akambwira itariki rizagarukira iyo tariki nkagaruka naza noneho rya cupa rikagaruka ayo marozi rero arayampa ndayisegura iryo cupa rye cyangwa iryo hembe niko nabyita kuko n'ubundi nabonaga rifite imbaraga nk'izihembe amahembe ntabwo abantu benshi bayazi ubundi riba ari ihembe rimeze nk'iry'intama y'imfizi ikuze cyangwa se biterwa n'imbaraga zaryo hari igihe riba ari nk'ihembe ry'ihene cyangwa ihembe ry'inkorongo biterwa n'umudayimoni urimo imbaraga afite hanyuma rero iryo hembe ararimpa ndaryisegura bigejeje mu rukerera aza kunganiriza amasaha ya saa cyenda burya n'isaha iba ikomeye y'imbaraga z'abarozi ni nayo mpamvu abarokore dukunda gusenga kuri iyo saha noneho akaza aranganiriza arambaza ati byagenze gute nari nagiye mu iyerekwa ry'amarozi cyangwa se ry'urugendo mfite mu cyerekezo cy'ikuzimu ngira iyerekwa bitewe na bya bintu yampaye n'isegura noneho mbona nagezeyo ariho rero nabonye ibyifuzo byanjye ko bishyikirana n'izo mbaraga yarampaye kugira ngo binyereke ko icyifuzo cyanjye nzakigeraho nibwo nagiye mbona tugeze ahantu hari ayo marozi nk'uko nayifuzaga nifuzaga imbaraga enye imbaraga z'umwijima kandi ari ku manywa zibasha kuzandindira mu mirimo nari ngiye gukora mibi kuko byari ngombwa kugira ngo ntunge uburinzi bw'ibintu nashakaga kuko natekerezaga ko bishobora kungiraho ingaruka mbona izo mbaraga ndazibonye kandi nabashaga kurema umwijima kandi ari ku manywa icya kabiri cyari icyo gutunga inkuba no kuzikubitisha kuko nari mfite umugambi wo kuzahora muri uwo muryango mvukamo nshaka kumenya neza abantu bari kwangiza umuryango wanjye kugira ngo nanjye nzakore kwihorera iyo ari imbaraga ya kabiri imbaraga ya gatatu yari uruhereko numvaga ngomba kongeraho kuri ubwo burinzi twari dufite bw'ingwe numva nkwiriye noneho gushyiraho ubundi buryo nzajya ndindira n'abandi bantu nkatunga ingwe nyinshi cyangwa nkagira izindi mbaraga zo kugira ngo umuntu nimurindira umurima bagiyemo bafatirwemo nkahembwa n'uwo narindiye umurima kandi na nyir'umuntu ushaka kumuvanira mu murima nawe akampemba izo nazo zari imbaraga za gatatu izindi mbaraga za kane zari izo ishingiye ku busambanyi gufunga ibitsina by'abagore n'abakobwa cyangwa bikajya ku gahanga iyo yari imbaraga ya kane hanyuma rero ibyo byose nabibonaga muri ryahishurirwa nk'uko njye naje mbitekereza nkaribona muri byahishurirwa ry'ibintu yampaye n'isegura ari izo mbaraga yampaga kugira ngo mvugane nazo we ntabwo yari akeneye kuvugana nanjye yarambwiraga ngo ibyo ukeneye hari uwo muri bubivugane ntabwo njyewe wabimbwira kuko si igihe uzabiguha ahubwo uraza kumbwira ko wabibonye hanyuma rero aje kunganiriza kuri ya saa cyenda arambaza noneho mubwira ko ibyo naje nifuza byose nabonye uzabikemura kandi ko nta kibazo aho rero niho nahise ntekereza ko
nkwiriye kubigeraho neza arambwira ati noneho amafaranga wayiteguye tuvugana umubare w'amafaranga y'icyo gihe nsanga ntabwo nyujuje mbonye ntayujuje nahise njya gushaka zahabu muri Nyungwe buriya Nyungwe nayo ibayemo ncukura zahabu cyane nshaka amafaranga yo kuzajyana gushyikira izo mbaraga nari nifuje hanyuma rero maze kuyabona ndagenda ati amafaranga wayabonye ni nayabonye ubwo rero ndabyibuka hari ku itariki z'impera z'ukwezi kwa cyenda muri 90 hanyuma bihuza n'uko yarambwiye ko tugomba gufata ikiruhuko cy'iminsi ibiri twitegura urugendo bikubitira ku itariki ya mbere 90 ukwakira hanyuma nibwo kuri iyo tariki inkotanyi zinjiye mu gihugu ubwo wari umunsi wo gusibira nitegura urugendo kuri iyo minsi ibiri yambwiraga ko tuzakora urugendo mu mazi rw'iminsi 7 kugira ngo izo mbaraga nze nazizanye bucya rero inkotanyi zinjiye mu gihugu bahita bavuga ngo umuntu wese baza kubona ahantu hatari iwabo araba ari inkotanyi nanjye rero batangira kumfata nk'inkotanyi ngira ikibazo ndabyibuka byari bikomeye ntangira gutakira imandwa za basogokuru na basogokuruza ngo zindwaneho mbona ntibifatika ndibuka ko hari Imana yo mu ijuru ndavuga ngo Mana yo mu ijuru wirengagije ibinarindimo ukamvana aha hantu nanjye nazemera ko ubaho koko twari ugushakisha ntabwo nabyumvaga neza hanyuma rero uwo musaza nibwo yaje gutekereza uburyo bwo kundwanaho aravuga ati reka tujye kuri komine hari kuri komine Kagano icyo gihe ndabyibuka anjyanayo avuga yuko ari data wacu maze kuvuga ko ari data wacu nkaba nagize ikibazo naje kumusura nkeneye ibyangombwa byo gusubira iwacu barabyumva muri komine baratwakira bandi icyangombwa cyitwa resepase muri icyo gihe nicyo naziyeho kugira ngo nzagaruke iwacu ngarutse iwacu sinibuka ko natekereje ko habaho Imana n'ubundi tuyikomereza kubandwa no guterekera nk'uko byahoze ndabyibuka rimwe twiteguraga ubukwe bwa mukuru wanjye iyo twabaga dufite ubukwe twabaga dufite n'imandwa twabaga twateretse intango ya ryangombe tubandwa duterekera abapfumu bakorakoranye tureba mu by'ubupfumu n'inzuzi ko bizaduhira bitewe n'iyo miryango twabagamo y'inzangano imiryango yacu yaranganaga cyane nibuka ko data yitwaga Ntibakundirana urumva ko iryo zina risobanura ko inzangano zarakarandi ndetse Imana igira ubuntu na nubwo abataramenya Imana baracyafite ibibazo nuko turi muri izo mandwa rero twaje kugira umugisha hari mukuru wacu wari warakijijwe yabaga mu matyazo yari pasiteri muri itorero ryacu rya Pentecote ubukwe ko buhari yinjiye nimugoroba aho kuba umuhuro nk'uko bisanzwe mu makwe yasangana imandwa asanze ari imandwa agikubita amaso yinjiye mu nzu kandi yaraturutse kure muri Butare habaye saa 3 z'ijoro hari komine Kinyamakara icyo gihe bimwanga mu nda yanga no kudusuhuza aravuga ngo yaje mu bukwe ntabwo yaje mu mandwa ubwo ahita akata arasohoka ati murabeho sinzanagaruka mu rugo rwanyu ndabyibuka rero icyo gihe mu mandwa twabaga dufite intango ya ryangombe hari za binego n'amacumu ya binego n'ubuhiri twabaga twambaye amasunzu nk'uko mu mandwa biba bimeze imyishywa ibikoresho byose twakoreshaga tubandwa byabaga bihari imbehe ziriho ibishyimbo kurya kera mu mandwa
zakundaga ibishyimbo n'imitsima y'amasaka n'amata intango rya ngombe yabaga yambaye imyishwa isezingwa nuko byari bimeze noneho umukecuru wacu ndabyibuka nawe yabari kubandwa yakundaga kubandwa imandwa ya nkonjo yabaga afite umwuko uriho umutsima yarawufite n'ubundi abonye umuhungu we yasohotse n'injoro bimwanga mu nda aravuga ati baramwica habagaho ubwicanyi nyine kera abagizi ba nabi babaga ari benshi ntabwo habaga hariho umutekano nk'uyu dufite muri iki gihe ubona ko ubu dufite umutekano uhagije hanyuma rero umukecuru aravuga ati umwana wanjye bari bumwice ndabyibuka hamagara za bineko hamagara za rukaraba nkaba tene mu mugarure ziramunanirwa yasengaga imana imana ubwo azimunaniye azinaniye zitamugaruye umukecuru wacu nawe yibuka ko hariho imana yo mu ijuru umuhungu we yizeye umwuko ndabyibuka yawushyize hasi amanika amaboko arapfukama aravuga ati mana umuhungu wanjye akorera n'umurinda nkazumva ariho ari muzima nanjye nzagukorera nuko aragenda bukeye yumva abaririje inkuru yumva yabayeho ubukwe ntiyigeze butaha yarakijijwe yari umurokore umukecuru yumvise yarabayeho ahita aduhamagara aravuga ati bana banjye murabizi twabandwaga tugatereka intango ya rya ngombe tugakora ubupfumu tugakora ibishoboka byose none nahize umuhigo ko imana umuhungu wanjye akorera nimurinda akabaho nanjye nzayikorera ubwo rero ibyo nari kuzabaraga byose bana banjye mubyihorere muyoboke imana mukuru wanyu yayobotse niyo mana ishobora byose yamurinze akaba ariho muba ariyo mukorera natwe twumva turanezerewe kuko yayihamagaye twumva tubonye koko ariho twumva ko hariho imana ishobora byose aza kuzamutumaho ko akwiye kugaruka mu muryango ko bya bintu twabiretse abyumvise nawe biramunezeza aza gushinga itorero hafi y'iwacu twese twinjira mu itorero gutyo hari habaye muri 92 nibwo yaraje ashinga itorero turyinjiramo gutyo twese turakizwa mu muryango agakiza kwinjira mu muryango gutyo tunezezwa n'Imana ije gusimbura za mbaraga zose zikuzimu twari tugamije kwiringira imana rero mukuru wacu yakoreye n'ubu aracyayikorera ni pasiteri n'ubu niyo nanjye niringiye nguko uko naje kwinjira mu buhanzi bwo gukora imiziki y'indirimbo z'imana ibyo twakoreshaga byose mu mandwa twarabitwitse hanyuma ya mahembe za nzoka za ngwe byose biba ari imyuka mibi iyo babitwitse byose biragenda kuko burya nubwo umuntu yabatunze ingo cyangwa inkuba byose biba biri mu buryo bw'amahembe ni ihembe abatunze niryo riba ririmo iyo dayimoni hanyuma imbaraga z'inkuba rero burya n'abantu bize iby'ubuhanga nk'ubwo bavuga ko ari umwuka w'ikuzimu n'uwo mu kirere bihura izo mbaraga rero z'inkuba ubundi ni dayimoni uba ufite mu ihembe ifata wa mwuka w'ikuzimu ikawuhuza n'uwo mu kirere ni nko guhuza insinga ebyiri z'amashanyarazi umuriro ukaka ni izo mbaraga z'inkuba burya ni dayimoni ifata urusinga cyangwa se dayimoni y'ikuzimu ni imyuka mibi igafata n'imyuka yo mu kirere ikayihuza bigakora siriko nyine nibyo bibyara uriya muriro w'inkuba mubona n'izo dayimoni n'iyo myuka mibi ihura gutyo byaje kugenda gute ku nzoka mwari mufite n'ingwe byaho byagiye hehe nibyo ndi kukubwira ko ari amahembe na amahembe ni imyuka mibi iyo ufashe rya hembe ukaritwika byose birabura birayoka birayoyoka wowe hose waje kubitunga icyerekezo cyanjye naho nagarukiye ko nari ngiye kwizanira ibyanjye personeli mbikuye ikuzimu nciye mu kivu ntabwo rero nabizanye kuko nahise nitwa inkotanyi mpakurwa niyo mu ijoro natakiye nubwo nari ntarayimenya
nyuma rero ubu ngubu umaje gukura tubihe icyo gice cyawe aho mariye gukizwa rero naje kwibuka yuko kera nari nzi gukora iningiri cyangwa indingiti niko twabyitaga najyaga nzikora mu ihembe no mu birere ngacuranga nkumva biragenda neza nari nzi kubanga umuduri na mukuru wanjye arawucuranga hanyuma ni na mpamvu uzajya usanga rimwe na rimwe mfite indirimbo nakoze ncuranga umuduri kubera ko nari nzi gucuranga ntabwo umuduri ncuranga ari uwa gakondo z'imyuka mibi ahubwo ni igikoresho nkoresha ncurangira Imana n'ibikoresho byejejwe iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ari icyarimwe igihe usibye kujya mu bapfumu se no kuba mwara ashatse kujya kugira ibikoresho byanyu nawe utunga izo ngo nk'uko mwari muzitunze wanyu tubwire nk'ikindi gikorwa kibi wakoze wumva wicuza mu buzima bwawe uri muri ibyo bishya ku ruhande rwanjye ubwo nari namenye ubwenge nzi kunywa itabi ryo mu nkono nanywe itabi ryo mu nkono nanywe inzoga nizo twakoreshaga tubanza ngo duterekera nanywe urumogi naranarwihingiraga ibintu nk'ibyo byose maze gukizwa nibyo nagiye ndihana ndatura Imana irambabarira nkorera Imana gutyo kugeza kuri ubu ngubu maze gukora indirimbo zingana iki maze gukora indirimbo zisaga 20 kandi n'ubu ndacyakomeje zimwe ziri mu miduri mu ningiri na za kitari nta kibazo za sentitizeri byose imiziki yose ndayikoresha kuko tuyikoresha turamya duhimbaza Imana nk'umuntu ashatse kugutumira se nguze umuhubwo buhamya cyangwa unamuririmbire yakubona gute natanga nimero ya telefone kandi no kwandika inzandiko zigaca mu itorero paruwasi ya Cyarwa umudugudu wa Mukura nitwa Gasago Pascal nimero ya telefone 07 8 8 59 42 59 no kuri YouTube indirimbo ziriho no kwandika izina ry'indirimbo indirimbo mfite y'umuduri yitwa umugambi w'Imana uyishaka wandika umugambi w'Imana bakurikizaho Gasago Pascal indirimbo urayibona nta kibazo n'izindi yo wamaze kuzumva nko ku maradio ushyiriramo izina ry'indirimbo ugakurikizaho amazina yanjye nawe ni ubutumwa watanga ubutumwa natanga nabwira abantu burya ko iby'abapfu koko biribwa n'abapfumu dufite Imana ishobora byose bakwiye kwizera Imana abakijya mu bapfumu no kuyoba cyangwa se no bujiji no gutamenya bakwiye kumenya ko Imana ifite imbaraga ziri hejuru y'izo mbaraga zose nubwo habaho izo mbaraga z'abarozi ariko imbaraga z'Imana ziri hejuru ya byose kandi ikindi gikunze kuba mu ndirimbo zanjye ni ukubabarira kuko ahanini iyo nibutse uwo muryango navukiyemo n'abantu nagiye mbura bazira amarozi icyo nakoze nyuma maze gukizwa no kubabarira nkumva byose ndabiretse kuko Imana idusaba kubabarira kandi no gusaba imbabazi kuba gikora ubugome nk'ubwo gusaba imbabazi no kubabarira nicyo gikwiriye ubutumwa natanga nuko abantu bakwiriye kugirira imbabazi ababahemukira kandi n'abagihemuka nabo bakabireka bakizera Imana bagasaba imbabazi abo bahemukiye